Ugiye gutwara award ninde? Ni muri cya cyiciro Insiya nawe ari kuri. Monali Thakur. Monali Thakur niwe utwaye award. Gwiki? Umwana wa di award ntayabonye. Ibi ni umwanda, award yawe barayikwibye man. Ni ibintu bibaho ahantu hose, usanga umuntu atwaye igihembo atarakwiye. Gusa umwana yakomye amashyi. N'ubundi byonyine ni gukora indirimbo imwe ukahita uba nominé cyangwa se ukajya mu bahatana, nabyo ni ishema. Watwaye award ni usanzwe ari umusitari witwa Monali. जब से मैं छोटी थी Kuva nkiri umwana muto और स्टेज शोज में गाती थी, nakundaga kuririmba kuri stage. मेरा एक ही सपना था Nari mfite inzozi zimwe कि ये सारे अवार्ड्स जीतना। kugira ngo nzatsindire ino award. Ni award iba ikomeye cyane. मैं ऑडियंस में बैठती हूँ और nominations announced होते Buri हैं gihe bari kuvuga abantu bari guhatanira award, क्योंकि अवार्ड मुझे ही bamvuga ni njyewe ugomba kuyitsindira, nta wundi muntu ugomba kuyitsindira. मगर इस बार Ariko kuri iyi nshuro कुछ सही नहीं लगा। hari ikintu kitameze neza. आज Uyu munsi हम सबके बीच muri twebwe hagati yacu abahataniraga award harimo umusitari mushyashya. Tugira ngo mve amagambo. आवाज के सामने Ijwi ry'uwo muhanzi mushyashya ndi compaye n'iryanjye, ijwi ryanjye ni ribi pe. Uwo muhanzi mushya wateye, ijwi rye riruta iryanjye, yitwa Secret Superstar. यहाँ Secret Superstar, nimba uri muri twebwe, uri hano mu bantu bitabiriye iki kirori, ndakwinginze ngwino. Ntabwo bamuzi isura. Ngwino ufate award yawe kuko baba bakwibye. Iyi award ntabwo nyikwiye. Hari abantu birirwa biba ama award y'abandi. Ati ntabwo nakwemera award mu gihe umuntu duhatanye mbizi neza ko andusha. Secret superstar. Secret Superstar, nimba urimo hano, iyi award ni iyawe. Njye ntabwo nayemera, ntabwo natwara igihembo mbona ntakimerita. हो Namwe mujye mubikora. Ariko Secret Superstar ari hano, ari hakurino. N'ababeshyi mwoherezeyo jibu, mwoherezeyo amatara, mwoherezeyo jibu vuba, jibu mwoherezeyo na jibu katurori. Murihangana, ni uku byagenze. Murabizi sinakora filime ngo nyikore igice, ubwo se naba nshaka iki? Genda baguha umwanya wo ku idirishya. Uriya mukobwa yarawutwaye. Mu yandi magambo yaragutwaye iki? Yaragutwaye igihembo ariwe ugikwiye. Hehe! Umwana vayo, umwana muto isi yose yifuza kubona, Secret Superstar. Umwana yavuyeyo aza afata award ye. Bimeze bite? Yaje imbere ya kamera, kwireba kuri kamera, kwira muri écran no muri bya kamera hari imbere ibi screen, abona yambaye nk'ininja. Ubundi yajyaga yambara gutya kubera ubwoba yabaga afitiye papa we, papa we ngo atazamumenya isura ko ari we muhanzi ukora akazi kose. Mwana yikuyemo aribohora. Ni umunsi wo kwibohora, nta mpamvu yo gukomeza uri inyuma y'ibyenda uhisha isura yawe y'uwuriwe. Ibyo babindekere, ninjye udashaka kubiyereka ngo mumenye kugira ngo akoremo akazi mutanzi. Umwana yikuyemo abiyereke, yumva ameze nk'ubohoshye, abona stade n'isi yose biri kumukomera amashyi. Yo bamuhaye amashyi umwana muto. Na wa musani wari uhawe award akavuga ati uriya mwana ndenzeho. Umwana dore ngaravayo, ikuramo na bya byenda. Mumfashe hano mbereke no ku kenda k'ubwenge k'agakanzu meri yanguriye nako nkamurike. Producer biramurenga. Umwana yaje hano imbere y'isi yose. Kuba ufite abakunzi miliyoni na miliyoni batakuza, umwana aribwo bwa mbere bamubonye. Yo basanga ni n'umwana muto. Secret Superstar ni superstar w'ibanga. Fata award yawe, ntago natwara award itari iyanjye, ntago ndi nka ba bandi oya banza umpe mikoro ngira icyo mvuga. Award buyifite. Ndagira ngo wumve amagambo y'umwana hatagira ikigucika. Yafashe ijambo imbere y'isi yose. सब सोच रहे होंगे कि हम Mwese mukeka ko ari njyewe Secret Superstar. Umva amagambo. Ariko ntago ari njye. Umva amagambo. 6 साल की थी। Nari mfite imyaka 6 अम्मी ने गिटार ला के दी। ubwo mama wanjye yanguriraga gitari. कहाँ से? Gute rero yayinguriye? अब्बा के बटुए से पैसे Yaragiye yiba ikofi ya papa, akuramo amafaranga ngurira gitari yo. था उनके पास। Mama wanjye yari afite umukufi uhenze. उसे बेच के हमें ला Arawugurisha ngurira laptop yo. Ni umwana wo mu bakene. अब्बा तो हमारी स्टोरी का the end. Papa wanjye yifuje ko inda yanjye yavamo bakintwite, nuko ndi bubisobanure kandi njye sungore. ऐसा होने नहीं दिया। Ariko mama wanjye ntabwo yigeze atuma inda yanjye ivamo. हमारी अम्मी ने लिखी हमारी story. Mama wanjye niwe wanditse inkuru yanjye. और आज भी लिख रही है। Ndetse na n'ubu mama wanjye aracyakomeje kwandika iyo nkuru yo. गाना, awards लेना। Kuririmba indirimbo agatsindira award byahoze ari indoto zanjye pe, sinababeshya. पर ड्रीम देखना कुछ लोगों का Ariko hari abantu baba batemerewe kugira indoto cyangwa barote. Dream देखने की आजादी Hari abantu kuba wagira ubwigenge bwo kuba wagira inzozi. अम्मी ने दी। Izo ubwo bwigenge ni mama wanjye wabumpaye. Umwana yafashe umwanya wo gukina mama we. Mama niwe wampaye ubwo bwigenge. Star कौन हुआ? None ubwo superstar ninde? Superstar ubwo ni njye या अम्मी? cyangwa ni mama wanjye watumye inda yanjye itavamo? Umwana nicyo ababaza mama wanjye. तुम stupid नहीं। Mama, ntabwo uri ikigoryi. Umwana ajya guhora abwira nyina ngo ni ikigoryi. So. Mama, uri umunyabwenge pe, uri genius, uzi ubwenge ndetse wambaye. Niyo. Mama, nta nubwo uri ikigwari, तुम fighter हो। ahubwo uri indwanyi. Yo, mama yararize muri stade bose bumva yo. बच्चों जैसी बिल्कुल नहीं है। Mama, nta nubwo ujya wigira nk'ibintu by'ubwana, ntabwo uri umwana. तुम तो world की best अम्मी। Mama niwe mubyeyi wa mbere kuri iyi si, abandi bagakurikira. Uyu byaramurenze yombe, umwana ufite umutima, ajugunya mikoro hasi, ibyishimo biranamurengana. Award abayisize hariya, award yo baranayitegera bakayirusangisha mu rugo n'amafaranga yerekeje, ibyo nta kibazo. Umwana yaje yiruka kuko icy'ingenzi yari abonye ni ugufata umwanya mu ruhame imbere y'isi yose, byibura agashimira mama we wamubaye hafi muri byose. Umwana yaje yiruka ndetse agashimira mama we. Yamenye ubwenge, mama we akubitwa nta jambo agira, arebe ko mama we yamuha ijambo. Yo, yarajambira se, abari aho bose barumirwa, nako nyina. Yo, ni Secret Superstar, yarajambira mama we. Ndetse hariya ni uko ngo hari aba producer, aba director, impande zose, ama label yifuza gusinyisha umwana nk'uyu, umwana nka Secret Superstar waraburiwe irengero, barabuze. Iyo bakubonye ara ntabwo bacika. Bivuze ngo uyu mwana impano afite ntabwo yatuma umuryango we, nubwo batandukanye, bongera kubura amafaranga.